turabashuje mwese bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima nk'uko mubimenyereye mu kiganiro ubuzima buzima tuba turi kumwe n'inzobere nyinshi zitandukanye mu by'ubuzima niyo mpamvu kuri uyu munsi twanyarukiye ku bitaro bya Kacyiru aho bakunze kwita kuri polisi tukaza muri serivisi y'indwara z'abana aho turi kumwe na Dr. Ariane akaba ari inzobere mu ndwara z'abana bityo akaba agiye kudufasha gusobanukirwa byinshi byimbitse ku ndwara bakunze kwita icyo mu nda. Ushobora kuba ukurikiye ikiganiro ubuzima buzima ukibaza mbese icyo mu nda ni iki? Icyo mu nda giterwa ni iki? Mbese ushobora kuba wafata umwana cyangwa ugafasha umwana wawe mu gihe afite ikibazo cy'indwara y'icyo mu nda. Ibyo ndetse n'ibindi byinshi tutavuze nibyo mugiye gukurikirana mwa kino kiganiro twamuha ikaze akabibwira ndetse akanadufasha gusobanurira abadukurikiye mu kiganiro ubuzima buzima ubusobanuro bw'icyo mu nda nyirizina. Murakoze Sadik. Nkuko bivuze nitwa Dr. Ariane Nina Ndayikeje. Ndi muganga uvura abana, bita abaganga b'inzobere mu kuvura abana. Nkaba nkorera hano mu bitaro bya Kacyiru Hospital. Nkora imirimo buri munsi yo kurebera abana, impinja n'abana bakuru. Indwara bakunze kwita icyo mu nda cyangwa abazi ururimi rw'Icyongereza ni infantile colics. Ni nkuko bayisobanura ni uburibwe bwo mu nda niba ariko twabyita bukunze kwigaragaza. Ndatanga ubusobanuro bujyanye n'ibimenyetso kuko ubundi iyo ntabwo ari indwara ukwayo ariko ni ukuntu ki umwana mu buhinja bwe akenshi kuva ku byumweru bitatu batangira bagaragaza ibimenyetso byo kurira bidasanzwe byo kurira bikabije hamwe umubyeyi yibaza icyo yakora agaheba. Akenshi tubyita ko bifite rule of three cyangwa regle de trois bikurikiza kubera ko umwana ararira bikabije akageza nko ku masaha atatu ku munsi izo crises zikaba zamufata nka gatatu mu cyumweru kugeza ku byumweru bitatu cyangwa se ku mezi atatu niyo bita rule of three yo muri infantile colics cyangwa se iyo twita icyo mu nda ababyeyi bakunze kugaragaza kenshi kandi ibyo bikaza ku mwana utagaragaza ikindi kimenyetso cy'uburwayi na kimwe ku mwana umeze neza ku mwana uri kubasha konka neza kituma neza ku mwana ubona ko nta bundi burwayi afite. Icyo nibwo busobanuro bw'icyo twita indwara y'icyo mu nda. Ni indwara iri nabyita ko yigaragaza kenshi kuko hafi kugera kuri 40% y'abana b'uduhinja bashaka kugaragaza ibyo bimenyetso by'icyo mu nda. Ni ukuvuga ngo ni ikintu duhura nacyo buri munsi gitesheje umutwe w'ababyeyi. Indwara y'icyo mu nda yabiterwa n'iki muri rusange? Dogiteri twabaha umwanya mukabasobanurira muri rusange igitera indwara y'icyo mu nda. Ni indwara nakubwira nti scientific mu bundi nta mpamvu yayo kuko nta kintu ntabwo nakubwira nka kuriya tuvuga ngo virusi runaka cyangwa bakteri runaka nta mpamvu cyangwa cause itera uburwayi bw'icyo mu nda bugaragara. Hari assumptions cyangwa ibyo bagiye batekereza kugenda gukurikirana abana ugasanga yenda hari ibyo aba inzobere zagiye zitekereza bishobora kuba yaba nk'ama risk factors cyangwa nk'ibintu byatuma umwana ayagira icyo mu nda gikabije bivanye nk'urugero ni nk'ukuntu umwana ashobora kuba agaburirwa baravuga ati uko iyo umwana atonsa umubyeyi atonsa neza agatuma umwana yinjiza imyuka myinshi cyangwa yakoresha bibero idafitinga neza akinjiza imyuka myinshi bakibwira ko yenda kuba yagira imyuka myinshi mu nda byatuma
bizamura uko kurira bikabije kwera ayo magaze menshi ari mu nda hari n'ibindi abandi bashakashatsi batekereje cyane cyane bijanye n'imirire y'umubyeyi kubera ko akenshi mu mikurikiranire y'umwana ufite icyo mu nda ubasha gusanga ahubwo ntabwo yari icyo mu nda ahubwo yari afite imirire donc ibiryo runaka mu mirire ya mama we umwana adatorera cyangwa se amara y'umwana atakira neza akaba yaba yagira ubwo buribwe bwo mu nda bukabije niyo mpamvu buriya iyo tanga ubusobanuro tuvuga ko icyo mu nda ubundi ukonfirma ko umwana yari afite icyo mu nda kuri ya mezi atatu iyo birangiye ubonye ko nta kindi kintu cyabiteraga ariko kugera hejuru kuri 40% abasha kugira icyo mu nda ni ukuvuga ngo muri famiye umwana umwe ashaka kugira icyo mu nda undi ntazabigire kubera ko nababwiye ko nta mpamvu umubyeyi yakwishinja cyangwa se impamvu yamaze kugaragara muri genetiki kireka iyo usanze koko atari icyo mu nda ari nk'ibi nakubwiraga byo kuba hari ibiryo runaka umwana adatorera umubyeyi we afata icyo kimenyekanye umubyeyi yirinda no kuba yabifata igihe ari konsa undi mwana ukurikiyeho icyo mu nda gishobora umwana ashobora kukigira nk'uko adashobora kukigira kuko ni umwana umwe kuri batatu cyangwa kuri batanu bashobora kukigira murakoze cyane ku busobanuro bwimbitse muduhaye dokiteri mwabwira nk'abadukurikiye mu kiganiro ubuzima buzima n'ingaruka umubyeyi ashobora kugira cyangwa umwana muri rusange ku ndwara y'icyo mu nda kubyerekeye ingaruka z'icyo mu nda ndagira ngo mpumurize ababyeyi kuko akenshi baza bahangayitse baza bihebye ariko akenshi ingaruka z'icyo mu nda akenshi ntabwo ziza ku mwana pe yaba ku hafi aho muri iyo minsi umwana afite icyo mu nda yaba kera mu mikurire akenshi rwose ayo ari icyo mu nda gusa umwana nta kibazo ari bugire ahubwo ingaruka ziza kenshi ku muryango cyangwa se ku mubyeyi we bwite runaka cyane cyane ko mu miryango nyarwanda dufite akenshi uruhinja bari urwa mama we abona donc ya masaha umwana ari kurira ntafite ukuntu amuhoza yagerageje uko ashoboye mama we ashaka kugira icyo bita kwiheba akaba yanagera kujya atabyakira neza bikaba byamutera depression iyo atafashijwe neza uko bikwiye icyo gihe nizo consequences mba mbona kuko zishobora kuza rimwe na rimwe zikangiriza umwana kuko iyo mama we afite uko kwiheba bigabanura konsa umwana iyo umwana atonse neza bigabanura imikurire y'umwana bimuteza indwara n'ibindi ubwo konsekansi nyamukuru niyo ku babyeyi ababyeyi nibo bagomba kumenya uko bafashwa uko bitabaza muganga kugira ngo ntibagire ya pressure yo kuba batari kubasha gufasha umwana kumubuza kurira bikabije nayo ubundi umwana we ntacyo bimutwaye rwose akenshi ntacyo bimutwaye kireka iyo bisanzwe biri asosiye n'ubundi burwayi murakoze cyane dokiteri ku busobanuro muduhaye nk'umukunzi w'ikiganiro ubuzima buzima ashobora kwibaza mbese indwara y'icyo mu nda ushobora kuyirinda ute umwana mbese iririndwa nk'uko nabibabwiye indwara y'icyo mu nda kubera ko ari ukurira bikabije bitagira kenshi n'icyo bivuyeho nta kuntu wayirinda by'umwihariko icyo nkangurira ababyeyi niba nabyita kwirinda ahubwo ni kwitabaza ba muganga cyangwa se baganga bagenzanje tukamenya uko tuzajya dufasha umubyeyi utwite cyangwa waje kubyara akaba yamenya konsa umwana neza kuko hari icyo ntavuzeho hari igihe umwana ashaka kurira bikabije ariko afite n'ikibazo umwana ntabwo yonse neza cyangwa se bagize icyo bita overfeeding yamwonkeje bikabije kubera ko ya stress y'umwana arize umubyeyi aba agomba kwigishwa
akigishwa akamenya neza uko yonsa umwana we neza mu rugero rukwiriye akareka n'umwana akaruhuka neza kugira ngo yirinde overstimulation cyangwa se kuba stress y'umwana umwana ashobore kuba yagabanya ya masaha ye arira ku munsi kuko impinja zose zirarira gusa ufite icyo munda we abafite ukunarira bikabije bidasanzwe ni ukubishyira muri gahunda ko buri gihe iyo umubyeyi agize ikibazo umwana akagira ikibazo cyo munda agomba kwitabaza abaganga natwe abaganga tukabyakira neza tukamuha ubusobanuro buhagije ahubwo tukaba twamuhana gahunda ya follow up cyangwa se gukurikiranwa kugira ngo tumufashe muri iyo gahunda kugeza igihe azavira muri iyo muri icyo gihe kigoye kuko iyo umubyeyi abona umwana we yanga gusinzira akenshi biba no mu masaha ya nijoro ya nimugoroba cyangwa nijoro niyo mpamvu bitera stress cyane ababyeyi ubwo abaganga natwe nka prevention no guha gahunda yo gukurikirana umubyeyi urimo yonsa mu minsi ya mbere utaramenyera icyo gihe tukamufasha kugezaho tubona ko yamaze kumenya uko abihandlinga yamaze kumenya uko afasha umwana kugira ngo arira amasaha make n'umubyeyi kugira ngo ntibimwafecte ngo agire stress kabisha tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu muri rusange docteri mwabwira nk'abadukurikiye mu kiganiro ubuzima buzima mukabamara impungenge hari abantu byeyi benshi bajya bibaza umwana wabo yarwara icyo mu nda aho yakihutiye kujya kwa muganga ahubwo akihutira kujya kugura imiti muri farumasi nimba atagiye no kugura imiti muri farumasi akavuga ati imiti yo kwa muganga nago ikizi icyo mu nda ahubwo njyewe ngiye kunyarukira mu bavuzi gakondo kuko imiti yabo niyo ikizi indwara y'icyo mu nda ibyo byaba ari byo Icyo nkunze kubwira ababyeyi baza batugana kenshi kubera icyo kibazo iyo tumaze kureba tugasuzuma umwana tukabona ko nta kindi kibazo afite uretse indwara y'icyo mu nda akenshi babwira ko ari isomo donc ari umwanya w'isomo Imana yaduhaye yo kugira ngo tumenye guhoza abana sibyo ni ukuvuga ngo ni indwara cyangwa se ni eta y'umwana ni ukuntu umwana bameze muri iyo minsi bituma tugomba kumuba hafi tukamenya kumufasha ukajya umenya ese umwana wawe akunda iyihe position kugira ngo asinzire vuba ukaza umenya ese umwana wawe uramugaburira uramwonsa ute kuko hari n'ababyeyi batazi konsa neza umwana akaba acuritse akaba donc yagira kugarura cyane cyangwa akaba yakonka yinjiza iyo myuka myinshi ikamutera kuba kutamera neza mu nda akenshi muri mu byo tumufasha tumwigisha ukuntu ari bufashe umwana konka neza kumuhoza neza gusimburanya n'undi mubyeyi cyangwa se na nyirakuru cyangwa undi mufasha afite hafi kugira ngo bigabanye stress tukaba twanamufasha iyo agiye akomeza kugaragaza uko kurira bikabije tukaba twanamufasha kuvanamwo nk'amata ibintu by'amafarine ibintu by'ubunyobwa mu mirire ye kugira ngo turebe ko umwana adashobora kuba ari sensible ku mirire imwe n'imwe ya mama we ariko nta miti rwose imiti cyane cyane harabo personnellement nagiye nakira ababyeyi bagize stress ikabije bakabaha imiti ya kinyarwanda hari imiti ya kinyarwanda ifite ikibazo kubera ko nta dosage ntabwo uzingura muha urugero rungana iki ahubwo aramuha akamunywesha akamuha imiti ya kinyarwanda ikagenda ikangiriza amara y'umwana ikangiriza umwijima w'umwana ikangiriza icyo twita fonction ya pancreas hari abagiye baza rwose bari bafite za hepatite zikabije bafite none akagira yamara ye ntiyongere no kuba yakwabsorba amashereka ye ugasanga ahubwo umwana bimuvuriyemo uburwayi bukomeye akaba yanasiga ubuzima kubera ko batazi umuti bamuhaye uko umubiri wawe wakiriye ubwo ni ukuvuga ngo inama mbagira ndagira ngo rwose bajye bitabaza abaganga cyane cyane abaganga
b'inzobere mu kuvura abana kuko bo bazi ko atari ikibazo gikomeye bajya bitabaza abaganga bavura abana bajya babafashe babaherekeze muri iyo muri icyo gihe kitoroshe ariko twirinde kujya duha imiti abana itari ngombwa. Na ku musozo w'ikiganiro cyacu si twabura gushimira ubuyobozi bw'ibitaro bya Kacyiru bwatwemereye bukaduha n'umwanya wo kubonana na Dr. Ariane. Si twabura gushimira by'umwihariko Dr. Ariane waduhaye umwanya we muri rusange kuko asanzwe yitanga mu bikorwa bitandukanye kugira ngo ababyeyi babashe kugira abana bafite ubuzima buzima. Reka dushimire n'abakunzi bacu b'ikiganiro ubuzima buzima kuko muri ab'ingenzi kuko kwirinda biruta kwivuza. Ababyeyi bumvishe ko impamvu bagomba kwihutira kuza kwa muganga yuko indwara y'icyo munda muri rusange n'imiti bahabwa nacyo ibafasha cyane ahubwo ari ukugira ngo ibakarume cyangwa ibashe gutuma baruhuka mu mutwe. Ariko kwa muganga mukamubigisha uburyo bashobora guhendahenda umwana mu gihe umwana ari kubabara n'indwara y'icyo munda, uburyo ndetse bashobora no kubyifatamo mu gihe bahuye n'ikibazo cy'indwara y'icyo munda, ariko aho kugira ngo bacike intege cyangwa bagire ngo ibintu byacitse bihutire no kujya mu baganga bavuza ibimera ba gakondo, ahubwo bihutire kuza kwa muganga kugira ngo murusheho kubasobanurira byinshi byimbitse ndetse n'uburyo babungabunga ubuzima bw'abana babo bwa buri munsi, batajya guha abana babo imiti ndetse n'imiti batazi doze yayo bikaba byaviramo abana kurwara za hepatite ndetse no kurwara amara. Murakoze cyane Dr. Murakoze cyane namwe babyeyi mukurikize inama abaganga babagisha. Reka dushimire bakunda gusenga Joseph Patrick wadufashije ku buhanga bw'ibyuma aya mashusho ndetse n'amajwi byabageragaho akaba ari we wari uri kubitunganya. Twibutse abadukurikiye mu kiganiro ubuzima buzima yuko abacikanywe n'ibiganiro bindi bitandukanye bashobora kubisanga kuri YouTube channel yacu ariyo Ubuzima Buzima TV, bakibuka kubisangiza n'abandi bityo kugira ngo barusheho gusobanukirwa byinshi byerekeye ubuzima. Kugira ngo tubashe kugumana mu kiganiro ubuzima buzima mukibuka no gukora subscribe. Murakoze cyane, mukomeze kugira ubuzima buzima.